Reka nongere mbashimire cyane mwe mwakoze ku ijambo ryanditseho subscribe tubane umunsi ku wundi tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Twabibutsaga yuko kuri uyu munsi turi kubakorera ku buzima. Uyu munsi tugiye kubabwira ku mugati wuzuyemo ingano cyangwa se ku mugati w'ingano. Uyu mugati ni ingenzi cyane ku buzima kuko uboneka mu rugero ruri hejuru rwa vitamine, imyunyu ngugu, fiber ndetse na proteine. Mu gihe umweru wiganjemo ibinyamasukari gusa na proteine nkeya. Aka kanya ngiye kubabwira ibiboneka muri uyu mugati. Uyu mugati ubonekamo fiber, manganese, magnesium, muringa ariho dusangamo copper. Tugasangamo vitamine ariho harimo vitamine B1, vitamine B3, B5 na B6. Uyu mugati kandi dusangamo na proteine. Umugati wuzuye w'ingano cyangwa all white bread nk'uko abahanga bakunze kubivuga cyangwa se brownie bread cyangwa pain complete. N'umugati ugizwe n'ingano zuzuye ni ukuvuga utarigeze unyuzwa mu ruganda ngo ukurwemo bimwe mu bigize ingano cyangwa wongerwemo ibindi bigiye bitandukanye nk'uko umugati w'umweru biba bimeze. Tugiye kubabwira rero umugati wuzuye w'ingano ibyinshi cyangwa se akamaro wakumara mu buzima bwawe bwa buri munsi. Abantu benshi turya imigati buri gitondo ariko siturasobanukirwa uburyo umugati wuzuye w'ingano utandukanye n'umugati w'umweru bitewe n'uko umwe mu gihe uri gukorwa hagira ibihindurwamo bitewe n'uko umugati w'ingano nagihindurwamo uvuga ngo ni umugati uba wuzuye handi umugati utagutera ikibazo. Umugati w'umweru ni wa mugati akenshi abantu benshi cyane bavuga yuko cyangwa se n'abahanga tutibagiwe abawukora bavuga ko babongeyemo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye handi ushobora kugira ikibazo ku buzima bwawe bwa buri munsi ariko abantu benshi cyane sibabizi. Muri iyi nkuru rero uyu munsi tugiye kubakora kuri channel yacu yabishya byiza tugiye kurebera hamwe byinshi cyane cyangwa se itandukaniro riri hagati y'imigati yombi nawe ubwawe urihitiramo ugomba kurya bitewe n'ibisobanuro turaba twaguhaye. Abantu benshi ntibabasha kugeza ku rugero rwa feba nkenerwa ku munsi. Abahanga mu by'imirire no kuboneza indyo yuzuye Academic of Nutrition batanga inama zo kurya nibura fiber grama 21 kugera kuri 25 ku munsi. Ku bagore bari munsi y'imyaka 50 abahanga batangaza ko bakwiye kurya grama 30 kugera kuri grama 38. Abagabo barengeje imyaka 50 abahanga bagaragaje yuko bagomba kurya grama 21. Ubushakashatsi bwerekana ko abantu benshi batageza ku rugero agace kamwe k'umugati wuzuye kabonekamo grama 3 za fiber. Ni ukuvuga ko uduce tubiri byibuza dushobora kubonekamo rimwe n'ibice bitatu bya fiber nkenerwa ku munsi. Akamaro ko kurya fiber. Kurya fiber bifasha urwungano ngogozi gukora neza, gufasha kuringaniza ibiro ndetse bigafasha urwungano rw'umutima gukora akazi karwo neza. Ibi bishatse kuvuga yuko fiber ari ingenzi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Umugati wuzuye w'ingano uboneka mu rugero ruri hejuru rwa magnesium. Uyu munyu ni ingenzi cyane kuko witabazwa mu buryo umubiri ukoresha isukari ndetse no mu ikorwa ry'umusemburo wa inserine. Ibi bishatse kuvuga ko uyu mugati ufasha kugabanya ibyago byo kwibasirwa na diabete yo mu bwoko bwa kabiri. Indwara zibasira imikorere isanzwe y'umubiri metabolic disease twavuga nka diabete, umuvuduko ukabije w'amaraso n'izindi nk'umutima. Ubushakashatsi buheruka bwerekana ko kurya ibikomoka ku tubuto duhinduwe cyangwa refined grains nk'umuceri, ibikomoka ku ngano, amakaroni, ifarini n'ibindi biza ku mwanya wa mbere mu byongera ibiro. Gukora nabi kwa inserine ibi bigahita bitera diabete n'imikorere mibi y'umubiri. Ibi ni byo bitera nyuma kurwara diabete n'indwara z'umutima. Kurya umugati wuzuye bizagufasha guhangana n'ibi bibazo no kubikurinda. Ibi bishatse kuvuga yuko uyu mugati ushobora kugufasha kurinda indwara zibasira imikorere y'umubiri. Umugati wuzuye w'ingano ukungahaye cyane kuri fiber. Izi fiber zifasha amara gukora neza no gutuma ibiyarimo bisohoka nta nkomyi. Iyo amara adakora neza birangwa no guhora uribwa mu nda, ibiyoka bihora bivuga mu nda yawe wagira ngo harimo amamashini. Gufata ifunguro rikize cyane kuri fiber bizagufasha kwirinda no kurwanya ibibazo byose biterwa no kubura fiber. Ibi bishatse kuvuga ko uyu mugati wafasha amara gukora neza no kukurinda constipation. Reka dusoze nkubwira yuko imigati myinshi bita brownie bread si uko aba ari umugati wuzuye cyangwa se whole bread, kuko akenshi hari igihe usanga ari umugati w'umweru bongeyemo ibihindura amabara nka karumeri.
nuko ukawugura uskari umugati wuzuye kandi ari umugati w'umweru ahubwo bongeyemo koloranti. Igihe cyose ugiye kugura ni ngombwa kureba ibigize umugati niba wanditseho, ukareba niba ari World White cyangwa se harimo ibindi bintu byiyongeyemo. Akenshi bandikaho enriched white grain cyangwa se multigrain, uyu uzawureke kuko azaba ari umugati w'umweru wahinduwe. Murakoze kugira ngo uzazubana natwe umunsi kuwundi. Nta kindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no kunzogera ubundi ukajya ubana natwe uri mu ba mbere.